Ce n'est pas la force qui nous manque. On a décidé d'évacuer et de nous replier et de nous organiser en attente d'une reprise de cette vie. Umugabo Renzaho wategekaga uyu mujyi wa Kigali, ngira ngo wanza hariho n'undi muntu umwe ahari mu mateka bavuga ko bari abahanga mu guteza akaduruvayo, ibyo bita créer le chaos. Ce n'est pas la force qui nous manque. On a décidé d'évacuer et de nous replier et de nous organiser en attente d'une reprise de cette vie. Bari barabyigiye barabyize kandi ngira ngo kuko uburyo babishyize mu bikorwa muri uyu mujyi wacu wa Kigali byabaye intangarugero. Ijambo ryiza ry'ikinyarwanda bita kwanga kugwabira, kwanga guherayo, kwanga gucika intege burundu ngo uhinduke agasenzegeri. Abacitse ku icumu abanyarwanda muri rusange twanze kugwabira, aho twakoze n'iby'umutima wa kimuntu utagashoboye gutanga imbabazi, uziha umuntu ujya hariya akagutekereza ukuntu yisha abantu 100, 200, 300. Bantu muri aha ngaha turi kuri uyu muhanda hepfo ngaha niho za bisi zavanaga abatutsi Kigali, zazaga kubashyira muri imwe kugira ngo buzure, izindi zigakata zigasubira i Kigali kujya gushaka abandi. Iyuzuye ikamanukana abayuzuye ikajya kumena hari Imaranyundo ku gashuri k'aba protestante gahari. Mututsi mvira aha ngicyo icyo byavuga. Amateka tubwira ko ku itariki 11 Mata ahandi ntaganira tubwiraga ati niwo munsi wanjye mubi. Buriya mu mujyi wonyine wa Kigali hari hamaze gupfa abantu 22,000 ugereranije. Ariko twibukiye kubwo iminsi 2 imbere itariki 9 Mata nibwo FPR Inkotanyi bari bamaze gusohora itangazo rivuga ko noneho bahagurutse bagiye gutabara abantu bicwa kandi bazira ubusa. Muri iryo tangazo twese twararyumvise, abari bakuri icyo gihe baravugaga bati tugiye gutabara abantu bugarijwe, abantu bazira ubusa, tugiye gutabara ingabo zacu ziri muri sende zagoswe, tugiye guca intege abakoresha imbaraga bafite zose kugira ngo batsembe abantu, tugiye kugarura ituze mu gihugu. Ubwo ariko ni kubwicanyi bwabaga biva mu banyapolitiki, bigera mu guhiga abatutsi aho bari, bigera mu kubica mu buryo butandukanye. Mu kanya mwavugaga iby'abana b'impinja bakiraga hamwe bakabicira, b'abahungu bakabicira hamwe, barohaga mu nzuzi, n'ubundi buryo bwinshi abatutsi bagiye bicwa. Hari nanone kwa kundi ntaganira yatubwiraga, buriya ntaganira yatubwiraga amateka, abantu bahungiye ahantu bibaza ko ntacyo bari bubi muri za kiliziya. Ngira ngo muzi ko kiliziya zo muri iki gihugu zagiye zihinduka ibagiro atari nkeya. Tarama, Nyarubuye, Nyamata, za Cyahinda, zaye hose, aho hose hagiye hicirwa abantu bagiye bahashaka ubuhungiro. Ariko hari n'ikindi gikomeye, nuko muri uko kwica byakorwaga na guverinoma yari iriho n'abakozi ba leta bakuru n'abakagombye gutabara abapfa. Itariki 16 z'ukwezi kwa 4 ubwo guverinoma yari igitarama, ubutegetsi noneho bwanakoze ikintu tutajya twibuka. Ababurugumestre bari icyo gihe bari baranze kwica, ubutegetsi bwatanze itegeko ryo kubica. Nabwo
abayobozi bariho icyo gihe bari mu mirimo y'ubuyobozi bashoboraga gukiza abantu nabo batangiye kwicwa, noneho bituma n'uwari ugishidikanya ahaguruka aragenda ariyicayisha n'utwari dusigaye. Hari byinshi umuntu yavuga kuri jenoside, ariko nagira ngo tugire mu mutwe gusa iyo shusho y'ukuntu jenoside yakozwe n'abantu bayikoze, no gukangurira abantu benshi bishoboka, no gusanga abantu aho bibwira ko bari buhasange, bari buhagirire amahoro n'ituze. Noneho n'abantu bari basigaye bari bagitinya nabo ubwabo kubica kugira ngo biha abandi guhaguruka no kugira umwete wo gutsemba ngo bakureho. Tuvuga rero abapfuye, muzi intambara y'imibare ibaho. Abazungu bati ni abantu bageze ku 500,000, abandi bati iyo urebye ko abanyarwanda banganaga, tukaba tuzi ko abatutsi bari 10%, ubwo ni ukuvuga ko ari 300,000. Abandi bati bapfa kugera ku 800,000. Ngira ngo jenoside ni jenoside, niyo wakwica abantu 20 ugamije kubarimbura gusa, kurimbura ubwo bwoko bwabo cyangwa bahora uko basa, byonyine ni jenoside. Jenoside rero ntabwo ari ubwicanyi, ntabwo ari abanyarwanda bahaguruka ngo basubiranemo, ntabwo ari guerre civile, ntabwo ari jenoside. Ni jenoside. Ijoro ribare wariraye uko muraha murayizi. Nyamara ariko twebwe tuzi ko abatutsi bishwe, ariko hari n'ababishe. Ababishe nabo babarirwa muri miliyoni hafi n'igice. Aha iyo tuvuga amateka tujya tunamenya n'ibyakozwe n'abanyarwanda ubwabo, nabyo bijye mu mateka tubyibuye. Gacaca yahimbwe n'abanyarwanda. Gacaca twafatiye ku ngero z'ukuntu abanyarwanda ubwabo barangizaga ibibazo hagati yabo, ariko idufasha kugira ngo tuyicishemo za manza 1.5 miliyoni zirenga. Yego hari abayigaya, nta nubwo tunavuga yuko Gacaca rwose ari igisubizo cyashyashya kuri izi manza, ariko nibura izi manza zaraburanishijwe, ni ikintu gikomeye. Nibura hari abantu babashije kumva biruhukije, bavuga bati abatwiciye nibura bashyizwe hariya, baragaragaye, n'umuryango w'abanyarwanda urababonye. Aho rero naho umuntu ahera avuga ati watanga imbabazi, kuko nibura uzi hazi gusabye ari hariya anasobanuye nuko yabigenje. Aha rero niho mvuga jewe nti abacitse ku icumu, ijambo ryiza ry'ikinyarwanda bita kwanga kugwabira, kwanga guherayo, kwanga gucika intege burundu ngo uhinduke agasenzegeri. Abacitse ku icumu, abanyarwanda muri rusange, twanze kugwabira, aho twakoze n'iby'umutima wa kimuntu utagashoboye, gutanga imbabazi uziha umuntu ujya hariya akagutekereza ukuntu yisha abantu 100, 200, 300 se. Ahantu twajyaga tujya mu cyaro cy'iwacu kuganira n'abaturage, abantu bakaza gutanga ubuhamya. Hari umugabo ahantu ingoma ahangaha haruguru bugufi ya Remera y'Abaforongo, wajyaga gutanga ubuhamya ati jewe nisha abantu 100, ati ngeze ku 100 sinongera kubara. Byabaye ngombwa tumusaba ngo ubuhamya azatubabarire ntazongere kubutanga, kuko byahahamuraga abantu. Ariko umuntu nk'uwo umuryango nyarwanda ukamuha imbabazi akongera agasubira mu bandi banyarwanda, ibyo nita kwanga kugwabira kw'abanyarwanda, ibyo nita kwanga gupfa no kuzima kw'igihugu cy'u Rwanda. Ibyabaye abantu benshi babigizemo uruhare,
ariko cyane cyane habaye uruhare rw'abanyabwenge. Uruhare rw'abanyabwenge muri jenoside yateguwe mu buryo bunonosoye ni uruhare rukomeye cyane. Umugabo Renzaho wategekaga uyu mujyi wa Kigali, ngira ngo banza hariho n'undi muntu umwe ahari mu mateka bavuga ko bari abahanga mu guteza akaduruvayo, ibyo bita gukerera kawo. Bari barabyigiye, barabyize, kandi ngira ngo koko uburyo babishyize mu bikorwa muri uyu mujyi wacu wa Kigali byabaye intangarugero. Aho hasi rero habaho, aho hasi hatagira hasi yaho habaho, twahagirijwe nabo bateguye kandi bagategura neza umugambi wo kwica abatutsi no kubamaraho. Abo banyabwenge rero murababona uyu munsi nibo bafata iya mbere mu guhakana ko na jenoside yabayeho, nibo bafata iya mbere mu kuvuga ko habaye jenoside ebyiri, nibo bafata iya mbere mu kwamamaza ko habaye isubiranamo ry'amoko. Ibyo biri mu murongo w'abazi gutegura jenoside. Aho jenoside zabaye hose, igikorwa gikomeye cyayikurikiraga ni uguhakana no kwerekana ko ibyabaye bifite ibisobanuro. Nta gisobanuro cya jenoside wabona. Urwo ruhare rw'abanyabwenge rujyana n'uruhare rw'amahanga. Uruhare rw'amahanga yarebereye. Nibuka muri jenoside hariya za Mirikorine aho abantu bafundaga imitwe, twabaje kujya tuhabona abanyamakuru ba CNN. Ariko Mandela yagiye kurahira, abanyamakuru barigendera bose, nta numwe wagarutse aho ngaho, nta n'uwo twongeye ko, nta n'amakuru twigeze kongera kubona. Iyi ni inkuru igezweho yari ibonetse, Mandela w'ikirangirire ugiye kuba perezida. Ni ukuvuga ngo amahanga nayo yadutereranye atureba, ariko uyu munsi niyo yabaye ya mbere mu kuvuga ngo u Rwanda rufite ingufu mu by'ubukungu ariko nta burenganzira. Maze umuntu akaba yakwibaza ati ese uburenganzira bwacu, uburenganzira bw'abapfaga icyo gihe bwo bwari bwagiye he? Ayo mahanga arebera. Turavuga amahanga, hari ibihugu byinshi twashyira mu majwi kubera uruhare rwihariye. Ubufaransa n'uburyo bwagize uruhare rukomeye mu gushyigikira ingabo zariho icyo gihe, zicaga zitanarwanaga urugamba nyarugamba, ahubwo zicaga inzirakarengane. Ibihugu byinshi Loni yatwaye abasirikari bayo n'abandi, ariko ibyo ni ibiza byiyongera kuri responsibility y'abanyarwanda ubwacu. Responsibility y'abanyarwanda bishoye muri ibyo bikorwa byo gutsemba abo batavugaga rumwe nabo. Iyo tuvuga urwo ruhare rw'abanyamahanga, hari ubwo mu mateka dusubira inyuma tukavuga igihe cy'ubukoloni, tukavuga igihe cya za independence zo muri Afurika n'ibindi. Ni ikindi kiganiro twafata umwanya munini wo gusesengura, ariko urwo ruhare ruriho, kuko cyane cyane icyo abanyamahanga bakoze cyabaye guhembera rwa rwango, cyabaye gushumuriza umututsi ukamushumuriza umuhutu. Urwo ruhare bararugize, ntibaruhakana. Urwo ruhare banarugize mu gihe batangaga independence. Mu minsi mike turaba tugeze ku isabukuru y'ubwigenge bw'igihugu cyacu. Ubwo bwigenge ije ku bwanjye ntanabona, kuko mu gihe bwabaga ahubwo abo banyamahanga, abo bakoloni bo badukinaga umukino, ngira ngo ni wa wundi abana bita akazungu. Badukinaga umukino wo kuduhereza batwambura, bakaduhereza badushumuriza, bakaduhereza bo bifitiye ibyabo bareba inyuma. Guha abantu ubwigenge, igice kinini cyabo ugiheza ishyanga
ubwo bwigenge ge simbona icyo buza bumara. Abatekereza amateka n'abasesengura baradufashe kubireba neza. Repubulika ya mbere ni ya kabiri ntacyo zafashije abanyarwanda mu mibanire yabo, cyane cyane kwa gushumuriza abatutsi abahutu. Kayibanda niwe wigeze kuvuga, sindi buvuge amagambo yavuze uko yayavuze, ariko ndavuga nshishiriza, avuga ati nabo bose bashaka kugira ngo bagaruke mu gihugu baramenye ko nibaramuka bashatse kugaruka nta mwene wabo n'umwe bazasanga mu gihugu. Ubwo yavugaga abatutsi igihe bageragezaga, abo baciriwe ishyanga bageragezaga gutera kugira ngo nabo bagaruze uburenganzira bwabo bwo kugira igihugu bakomokamo. Yewe n'aha turi ahantu strategique kuko bagarukiye hakurya ahangaha ikanzenze. Kayibanda rero ati muramenye niba mushaka kwigerezaho ngo muragaruka nta numwe muzasanga wo kuzabara inkuru ngo bazavuge ngo umututsi yasaga gutya. Urumva ibyo ngibyo mu gihugu, ku gihugu kigenze kikigenga kikibona ubwigenge ntabwo byari kugifasha kwiyubaka. Byahumure rero sinzi wabivuze ngo Habyarimana yaje azanye ihumure ngo kugira ngo yunamure icumu ryamaze abatutsi, ariko iryo humure ryazanye n'iringaniza mu mashuri, rizana n'iringaniza. Noneho bariha imibare 10% mu kazi, 10% mu mashuri. Nyamara nabavuga ibarurishamo ibibare ry'icyo gihe hari igihe aho mbona banibeshye, baravuga ngo hari abatutsi, hari abahutu 90%, hakaba abatutsi 9% n'abatwa 1%. Ariko iyo byageraga mu iringaniza abatutsi bafataga 10%, abahutu bagafata 90%, abatwa sinzi aho babashyiraga. Ariko si n'ibyo gusa, na rya 10% bahaye abatutsi gatoya mbere yuko Habyarimana akorera kudeta Kayibanda mu kwezi kwa mbere cyangwa se kwa kabiri kwa 73 habaye muri uyu mujyi wa Kigali icyo bise icyo gihe ngo mututsi mviraha. Nta nubwo byanabaye no mu mujyi wa Kigali gusa, no mu yindi mijyi y'u Rwanda batoraguye abatutsi bari mu myanya y'ubuyobozi, bari mu myanya y'akazi, barunda mu mabisi babajyana hakurya ahangaha ahantu hitwa Imaranyundo. Bantu muri ahangaha turi kuri uyu muhanda hepfo ahangaha niho za bisi zavanaga abatutsi Kigali, zazaga kubashyira muri imwe kugira ngo buzure, izindi zigakata zigasubira i Kigali kujya gushaka abandi. Iyuzuye ikamanukana abayuzuye ikajya kumena hari Imaranyundo ku gashuri k'abaprotestani gahari. Mututsi mviraha ngicyo icyo byavuga. Iyo tuvuga amateka na bene ibyo ngibyo tujye tubyibuka. No kuvuga ngo narya 10% bitwa ko bafite nabyo bari bavanyemo bajya kubajugunya hariya. Hari abantu bahapfiriye, hari abantu bahavanye ubumuga budakira, hari cyokora Imana ibarebera ntihumbya. Abenshi babayeho barongeye baragaruka bagerageza gushaka kwiseseka muri rya 10% ryabo, naryo ritari kibaho. Urumva rero kuva igihe cyaza independence kugeza iyo myaka yose ngo umututsi udahabwa amahwemo, utagira n'uburenganzira bw'ibanze kugira ngo uzamushumurize umuhutu mu gihe cya jenoside, ntabwo byari biruhije. Bityo rero uko gukwirakwiza urwango n'urugomo biza gutuma wa mugambi wo gutegura jenoside ukomeza kugenda ushyirwa mu bikorwa. Turibuka, reka nongere ngaruke hamwe nahereye mu gihe cya 90
abantu bavuze batereka natwe twerekane yuko dufite uburenganzira kandi tugomba kububona. Abanyarwanda bahagurutse bashaka guharanira bwa burenganzira bwabo. Mwibuke ingabo z'u Rwanda z'icyo gihe FAR bigeze kugira inama, noneho bashaka kuvuga ngo igisobanuro cy'umwanzi ni iki. Umwanzi ninde? Umwanzi ni umututsi, ni usa nawe, ni ufatanije nawe, nuri mu mugambi we wo kuvanaho umudendezo w'abahutu muri iki gihugu. Ntako wateza umuntu undi birenze ibyo ngibyo. Ibyo nanone bigasa n'aya mategeko 10 njya numva ngo bitirira Gitera, ariko yari amategeko 10 agamije gushimangira rwa rwango rwakururwaga hagati y'umuhutu n'umututsi. Amategeko 10 y'abahutu: ntihasinyazi mu mutwe, ntihazagira umuhutu urongora umututsikazi, ntihazagira ujya muri business nawe, ntihazagire abantu bari mu gihugu kimwe, basangiye igihugu kimwe, basangiye ururimi rumwe, basangiye ukwemera, basangiye amizero y'ejo hazaza. Bagashyiraho amategeko nk'ayo yagiye anagaruka igihe cyose byabaga ngombwa ko rwa rwango rwahemberewe hagati rwateranyaga umututsi ku muhutu rubashe gufata imbaraga. Jenoside ijya kuba, njye ngira ngo nta n'ukundi nanjye mbere nk'aba bandi bavuga ngo nuko igihe kiragera, nkaho ari inéluctable, nkaho ari fatalite, nkaho nta kundi byari kugenda. Ariko jenoside ijya kuba, abanyarwanda bari bageze aho bumva koko ko hari umwanzi w'umututsi, hari n'umuhutu uburenganzira bwe burimo buhungabanywa, ko bicishije nanone muri za nzira amaradiyo, propaganda, amanama, bigeraho bimera nka wa mwana wavugaga ati nyamuna nimumbabarire mwo kunyica ntabwo nzongera kuba umututsi, ko nawe ubwe yumvaga ko kuba umututsi ari ikibazo. Umuntu yavuga ibintu byinshi ku mateka yagiye ahembera kandi ategura jenoside, ariko nta n'ukuntu nta n'icyo abantu batakoze kugira ngo bagerageze no gusohoka muri ibyo bibazo biciye no mu nzira z'imishyikirano. Turibuka imishyikirano ya Arusha, turibuka imishyikirano ya Arusha isinywa muri 1993 itariki 3 z'ukwezi kwa munani. Jewe nari mu gihugu cy'amahanga, ariko aho nari ndi numvaga ko u Rwanda rukize, ibibazo birangiye, ku buryo twakoze umunsi mukuru ahantu n'abanyarwanda duhuriye ku nzira gutya. Abazungu baturebaga, actually nari mu Bufaransa i Paris, abazungu baturebaga gose nabo baza kureba, barishima, bamwe bishimana natwe, tuti igihugu kirakize, intambara, ubuzima bubi, iki abantu bagiye kubona uburenganzira bwabo. Ariko haje kuva mu muzungu umwe, araza yiherera n'umwe muri twaramubwira ati shati kandi buriya aturimo urakina na bariya bahutu bari hariya, ati kandi bazakugirira nabi. Uwo yarafashe yabwiraga ibyo ntiyaramuzi, cyokora yarafashe babandi bavugaga ngo umututsi aba muremure, akagira amazuru maremare, akagira simbizi, akabigikara. Ariko igisetsa nuko yarafasha ahubwo ari we wari umuhutu ukomeye uruta abandi. None hari umubwiye undi aramuseka cyane, aramubwira ati ariko genda umuhutu dore abatutsi ngabari. Arate haha ati uko byagenda kose aturamenye, ati bazabamara.
umuntu yicaye iwabo i Burayi arabona abantu b'abavandimwe b'abavindimwe atangiye nawe ubwe kubacamo ibice no kurobanuramo abo yihugikana kugira ngo ababwire ababurire. Actually nyuma nibwo naje kubitekereza mbona icyo cyari ikimenyetso cyuko nibyabaga bari abantu babaga babiri. Kwihererana umuntu umukuye mu bandi ntumuzi ntuzi se ntuzi nyina uti nyamuna mututsi itonda abahutu bazakumara. Cyokora ntiyarazi ibyo avuga wenda cyangwa se yaranabizi, ariko amateka niyo yaje kubyerekana nyuma. Jenoside rero yakorewe abatutsi yaranzwe n'ubugome bw'indengakamere, yarateguwe, abantu babivuga bakanabijyaho impaka ngo yarateguwe ntiyateguwe, ni ibintu bigaragara, ariko cyane cyane yagize inkurikizi uyu munsi turimo duhangana nazo. Ya mbere niyo ngiyo yo guhakana no gupfobya, ya kabiri ni abantu bafite ibikomere benshi basigaye kandi dufite inshingano zo kureba no kureberera. Ikindi ni umuryango wacu w'Abanyarwanda wiyubaka. Uyu munsi tubona intambwe utera ukabona ko Abanyarwanda bakora ibintu bidashoboka ku bandi bantu. Niho navugaga nti Abanyarwanda banga kugwabira, Abanyarwanda bagira imbaraga z'umutima n'iz'umubiri n'ibikomere byose bagize, ariko bakanga bakazamuka bakaba biyubatse bakaba babayeho uyu munsi. Nabo Banyarwanda uyu munsi tuvuga ngo abagiye ntibazazime kandi duhari, ntibazazime kuko dufite n'ishema ryo gukora ibyo bakabaye bakora ariko bigendeye batarangije. Dufite n'imbaraga zikomeye zo gutuma twiyumvamo kuzabishobora.